Yeah, hello guys, nk'uko mubizi neza dukomeza kubategurira ibintu byinshi, ibiganiro biba byanyuze ku mbuga nkoranyambaga uruhande n'uruhande, tubazanira kugira ngo dukomeze tubashishikarize ibintu byiza, mukunde kubireba. Ubu noneho uyu munsi muri kumwe na G-Boy byarahenze, ukurikirana buri kimwe cyose kugira ngo mubashe kumererwa neza. So nk'ibisanzwe rero, iyi ni G7 TV mukomeje gukurikira. Turashaka kugera ahantu muri karitsiye. Ni karitsiye mbona isa nkaho ituye, ariko nyine nsa nkaho ku muntu w'ubushomeri nta kazi yaba afite. Tugeze ahantu hari inzu nsa nkaho mbona haba nk'umuzamu. Reka tubanze tumusuhuze, tumubaze no karitsiye uko imeze. Waza ukadusuhuza. Muraho neza? Muraho neza. Tuhasanze umusaza hano nsa nk'uwo aho afite imvi nyinshi. Reka tumubaze uko ino karitsiye imeze. Muzehe, umeze neza? Muraho neza. Amakuru se cyane, amakuru? Ni neza. Nk'ibisanzwe hano turahagusanze, ndasa nkaho mbona yuko hameze gutya ari nk'ahantu hari chantier. None se ahantu hakorera iki? Ubuzamu. Vuga cyane. Nkora ubuzamu. Aha hantu ukora ubuzamu. So none se muzehe, turatangirana wibwira abakunzi ba televiziyo G7 TV, ubabwire uko witwa, nabarangiye muri no karitsiye uko hitwa. Witwa nde? Karitsiye ntabwo nyizi kuko ndi musha, ariko ubundi nitwa Ngerageza Apolineri. Witwa Ngerageza Apolineri. Biragaragara yuko hano ari mushyashya, ariko nyine ngo ni musha hano. Ndagira ngo ababwire yuko akazi arimo arakora hano, anabasobanurire neza, kuko tumusanze ahantu nsa nkaho mbona hari chantier isa nkaho irangiye. Ese Apolineri, mu rugo ni hehe? Ni Musanze. Oh, mu rugo ni i Musanze. None se ufite umugore n'abana? Mfite umugore n'abana 9. Ufite abana 9. None se Apolineri, ni ukuvuga ngo uri gukora izamu, wigeze ubaho sécurité se? Oya. Ese ntabwo iyo ujya wibeta ugasinzira nka ba bandi b'abasore bigeze bavuga ati barakunda gusinzira, bakabwira ba boss ngo barose baguze imodoka? Oya. So Apolineri, Karame. dusanzwe tuzi yuko abantu benshi bakunze kuvuga mu mvugo nyandagazi cyangwa se banasebya izina ubuzamu, bavuga ati umuzamu arara izamu ashaje. Ese we niko ujya ubibona, cyangwa se bifite ikintu biba bikwinjiriza? Biriya ni imvugo nyandagazi, ariko ubuzamu kazi ni kazi, sibyo? None se Nta mujonjori w'ifaranga. Muzehe, Karame. muzehe Apolineri, nk'ubu ngubu hari nka telefone uba ufite uhamagaze iwanyu ngo ubabwire ukuntu ibintu bimeze, ubabwire uko bimeze, cyangwa se bo barayifite bo muhuriraho? Kereka abana, naho umugore we yarapfuye. Ah, la pole, ihangane. Wese urayifite? Ndayifite. None se Apolineri, Karame. nk'ubu ngubu nk'iriya mushatse kuvugana, hari nk'itumanaho mubasha kuvuganiraho cyangwa nka telefone? Ubundi tuvuganira kuri bya bindi twita ni ga telefone. Byitwa telefone? Ni ga telefone. Byitwa ga telefone. None se ubwo ngubwo nk'iyo telefone runaka, wowe hariyo utunze? Njye ndimo ndayitunze. Urayitunze? None se Apolineri, Karame. nk'ubu ngubu mu buzima busanzwe nk'aha ngaha, iyo hatari nk'akazi, uba ubayeho ute? Ni ukugerageza nkemera ngahamagara ni boss. Bose? Eh. None se nk'iyo atarayaguha, wenda twumve utegereza y'ukwezi cyangwa no mu byiza hari icyo agupangira? Hari ikintu yampaye. Wenda wisubiremo. Hari agampangira, ga ampangira. Agafaranga. Uvuga ngo- Agafaranga. Ururimi rwawe ntabwo ndi kubasha kurusobanukirwa cyane. Bwo kurya. Okay, hari akagupangira ko kurya, ariko nyine ururimi rwawe ntabwo ndi kurusobanukirwa cyane. None se Apollinaire, Karame. ubundi mu buzima busanzwe nk'iwanyu, wenda mu bintu by'ubukwe, mukunze gukoresha nk'iki mu bintu byo, wenda tuvuge inanga, urabona ko tujya dukoresha amatente, iri iwanyu mukoresha iki? Ubundi iwacu dukoresha amahema, tukagita ibisharagati. Oh, ibisharagati ni nka bya bindi nyine bajya barambikaho nk'amashitingi runaka. Oh, okay. None se Apollinaire, Karame. twakubajije ibintu byinshi, mutwihanganire, ariko byari byo by'ingenzi kugira ngo tubashe kumenyana. Ubutaha turashaka ko uzatujyana iriya mu gace k'iwacu. Ubuse uzasubirayo noneho ko wageze i Kigali? Nubwo nageze i Kigali, kuja amazi arashuha ntiyibagirwa iwabo wa mbere. Amazi arashuha ntiyibagirwa iwabo wa mbeho, ariko hari n'igihe yajya mu nyanja agakonje rimwe. Oya. Iteka bihora ari bya bindi. Ni bya bindi. So urakoze Apollinaire ku kiganiro tugiranye, cyangwa se ku bo utwemereye kugira ngo tuganire nawe, tugire ibyo tuvuganaho gatoya. Ariko buriya ubutaha uzatuganirize byimazeyo, tujyane iri iwanyu, ujye kutwereka abantu batunze telefone ari bangahe. Nko mu muryango wanyu, nk'abantu batunzemo telefone ari nk'abangahe? Umuryango wacu abenshi barayafite, n'abana barayafite, ariko abana Ikinyarwanda mvuga ntabwo ari cyo bavuga kuko ari abanyeshuri. Ikinyarwanda nje mvuga ni ica gakondo ca kera c'iwacu. Wowe ushobora kuba ugaragaza kuvuga nka Nsabi. Ariko noneho abanyeshuri urumva ko ari ishuri, Ikinyarwanda kiravuguruye, none sinicanje. None Apollinaire, ntabwo wigeze wiga? Narize. None kutajya ukoresha Ikinyarwanda cyangwa mu mashuri, ni ukuvuga ngo nta Narize, niga, ababyeyi bamvana mu mwaka wa kane banshira mu matungo, ngenda inyuma y'imirizo y'amatungo. Apollinaire, reka tugushimire, urakoze cyane. Ubutaha uzatubwira ukuntu ubuzima noneho gatozi bumeze bwo mu cyaro. Urakoze cyane.